ariko uzi kuba uri ku kazi atari uko ufite ubushobozi cyangwa diplome ngo ari uko ufite igitsina. Za serivisi mbi mubona tubona zishingiye ku bakozi bangajwe kubera ibitsina pana ubumenyi. Aba bagabo bamwe mu bo dufite batagira isoni barongora kubwo ingengo y'imari ya leta. Umwana w'umukobwa avuka ku myaka 21 yagera agatangira gutekereza umugabo ugomba kumushaka. Umusore w'imyaka 21 agatangira kwibaza aho azakura ikibanza cyo kubakamo inzu. Ese abakore kuki mwumva kubaho kwanyu kugomba kuba gushingiye ku mugabo? Ni umunyamakuru w'intyoza mu gutegura inkuru zihariye, ubusesenguzi bwimbitse muri politiki binyuze mu magambo akoresha akora ku mitima ya benshi, kuvugana impumu nta bwoba ndetse n'igishyika n'ibintu bye. Naho iby'ubusesenguzi bwe byo murabizi. Uyu mugore ku ya 15 Ugushyingo 2024 yatorewe kuba umuyobozi w'inama y'ubutegetsi y'urwego rw'abanyamakuru bigenzura RMC, asimbuye Cleophas Barore wayoboraga kuva mu Kuboza mu mwaka wa 2016. Uyu mugore w'icyitegererezo uteza impaka kuri benshi bamushindikanyaho bavuga ngo ni igishega, abandi ngo ni ishyano, ubundi ni muntu ki yabayeho gute isarusha cy'abandi bagore gituma agirirwa icyizere agahabwa inshingano zo kuyobora RMC. Ibi byose ndetse n'ibindi byihariye utaruzi kuri Mutesi Scovia nibyo tugiye kurebera hamwe. Ikaze mwese rero hano kuri Deep Media TV, ku isoko ndetse no ku gicumbi cy'ibyegeranyo byiza bigezweho, dore ko twibanda ku busesenguzi n'ubusizi mu myidagaduro, politike ndetse n'ubuzima rusange bw'abaturage. Njye bategure nkaba ngiye no kubagezaho kino cyegeranyo. Ni Habimana Jean Dodier. Ramo ko umuntu agutuka nawe uba wituka, ariko kuko unsabye ko nituka kambikore. Igishegabo uyu mugore ni ishyano. Yego. Ese we uyu mugore anywa iki? Dutangire tumenye ibyibanze kuri Mutesi Scovia. Ubundi uyu Mutesi Scovia yavukiye mu ntara y'Iburasirazuba mu mwaka wa 1986. Ubu akaba atuye mu mujyi wa Kigali, afite impamyabumenyi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza mu bumenyi bwa muntu. Kuri ubu akora nk'umunyamakuru yigenga, uko afite umuyoboro wa YouTube acisha ibiganiro bye, ahanini akaba yibanda ku kiganiro cyakunzwe na benshi kizwe nk'ingingo y'umunsi, kuko abasesengura amakuru agezweho cyane cyane muri politike. Si ibyo gusa, dore ko ari n'umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru Mama w'u Gasabo, ari nayo wagishinze, dore ko ari urubuga rw'amakuru ku rubuga rwa internet rwibanda ku buringanire n'ubwuzuzanye, cyane cyane ku bikorwa byo kwita ku mushahara ndetse n'ubuvugizi ku bagore bugamije kwimakaza uburinganire n'ubwuzuzanye. Uyu mugore wakuranye inzozi zo kuzaba inzobere mu gutunganya amakuru ku bibazo by'uburinganire no gutunga inzu y'igitangazamakuru ikomeye izwiho amateka y'ukuri y'uburinganire yuzuye kandi meza. Kurya urugo bibaho nabyo guca mu irembo. Uduca mu irembo tuvuye mu buzi. Ni umugore wabaye muzi mu misango y'ubukwe igitandukanye, ndi ibintu byamutunguye kuko yabikoze atari ibintu yateguye, kuko ngo rimwe ari ahantu mu bukwe maze ubukwe butangire musataraza, nibwo bashatse umusimbura muri abo bose bari aho maze arabura. Niko guhita Scovia yiremamo icyizere ababwira ko yabikora, kuko ngo yaramenyereye kuvugira mu ruhame. Nuko Scovia yatangiye kuba MC mu bukwe bugiye butandukanye. Nubwo waba ukorera igiceri cy'ijana, kora wiyuha icyuya kubera ko inzara iryana kurusha imvune. Mu bantu mwese muzi ko muri ibyo mutaka. Scovia yavukiye mu buhungiro mu gihugu cya Uganda, avuka mu muryango w'abana 9, wakaba ari umwana wa 6. Ubundi uyu mugore kimuranga akunda gukorana imbaraga n'umwete mu kazi akora, agerageza gutunganya ibidatunganye mu gihe abandi babitinye. Bishobora kuba ari ukubwiza abayobozi ukuri cyangwa umuturage w'inzirakarengane udashoboye kwivuganira. Ibi ni nabyo akunda kwibandaho, dore ko yemeza ko inkuru iri hagati y'umuntu n'undi atajya apfa kuyikoraho. Ariko ikibazo cy'umunyantege nke, ndavuga umuntu utifashije ndetse n'umukire, ari inkuru akunda kwibandaho igihe cyose. Niyo mpamvu n'uzabireba inkuru iri hagati y'umuntu n'undi ntabwo nzikora. Ariko ikibazo kiri hagati y'umuntu ufite imbaraga n'umunyantege nke nza wese, kuko mbavuga nti nindangara uyu munyantege nke nta nubwo azamenya polisi, ntazamenya RIB, ntari bumenye meya. Ariko kuko giye nshaka kuvuga meya akabyumva, araza gutabara umuturage uri mu mudugudu atarazi ko ariko birimo kugenda. Uyu Scovia imyaka 12 amaze mu mwuga w'itangazamakuru, yemeza ko agira amatsiko akomeye cyane, dore ko ngo akunda intambara, saga ndetse n'udushya two mu mupira w'amaguru. Yemeza ko afata umwanya agakurikira urubuga rw'imikino kuri radiyo. Uyu mugore ikindi kintu azwiho no kubaza ibibazo biteye amatsiko kandi birimo ubwenge bwinshi, kandi akabazwiho kubaza mu ba mbere
uyu mugore rwose w'ikimenya bose na Perezida Paul Kagame yemeje ko amuzi ubwo yari agiye kumubaza ikibazo. Uyu mugore ugira urwenya rwinshi mu biganiro akora, Scovia Mutesi niwe turi kuvugaho. Unywa inzoga yawe ugatunga urugo, iyo niyo bitaga inzoga y'ifu. Ariko ikintu gitangaje, mu ntenge turimo kubona ku basore bagiye gushaka abakobwa bacu, ntabwo harimo inzoga. Mana abakobwa baragowe, uriya mu tuye twasenge baragowe se cyangwa buri umwe twabwo baragowe kuri level batumye abasore bajya muri position yo kubabwira ibyo bashaka kumva, tugezaho ubusambanyi butagiteye ubwo. Uyu munyamakuru Mutesi Scovia n'umusenateri witwa Dr Nyiramwiza Letitia bari mu bahawe ibihembo n'umuryango witwa Mayors King Agency Group nka bamwe mu bagore b'abanyafrika bafite ibikorwa bagezeho by'indashyikirwa. N'ibihembo byitwa African Women Achievers Award yatanzwe na Mayors Kings Agency Group isanzwe ihemba abanyafrika b'ingeri zitandukanye. Byatangiye i Kigali ku mugoroba w'itariki 10 Kanama 2024, bihabwa abantu 100 bo muri Afrika, harimo abagore 99 bateye intambwe mu bifitiye akamaro umuryango mugari n'umugabo umwe washyigikiye ihame ry'uburinganire bizwi nka He for She. Muri abo 100 bahawe ibihembo harimo abanyarwandakazi 36 bo mu ngeri zitandukanye bafite aho bageze, ndetse ibi bihembo bikaba ari ubwa mbere byari bitanzwe muri Afrika. Ubundi ni ibintu bidasanzwe kugira ngo umuntu abe indashyikirwa. Ese ubundi ibikorwa by'indashyikirwa bashingiyeho kuri Scovia ni ibihe? Ugezaho kuba harimo basabye akazi, haya ni rebe itanga akazi nabyo. Yewe Ubundi uyu mugore ari mu bambere bavugisha ukuri kuzuye, yaba kubwira abayobozi barenganya abo bayobora, ubuvugizi ku bakorewe akarengane bagiye batandukanye. Ukuri kwe gushingiye ku bintu byumvikana bifitiwe gihamya ndetse n'ibimenyetso. Urugero ruto kandi rwumvikana ni urushingiye ku buvugizi yakoreye abarimu bahembwaga umushahara muke, bityo leta ndetse n'abo mu nzego zirebwa n'icyo kibazo babyizeho ndetse banafata umwanzuro icyo kibazo kiza gukemuka. Ubundi uyu mugore ntakasa, nubwo abandi bavuga ngo nakasa mutwe kubera amagambo ahora mu kanwa ke. amazina y'abantu bakoze ibizamini Rebe usebiki ikigo cy'igihugu cy'uburezi kibamo iki? abana Ninde ugirana ikibazo n'undi? ntabakorana Noneho bagafata liste ya kabiri. Twigarukire ku nkuru yacu aho twatangiriye tubabwira ko Scovia ku 15 Ugushyingo yatorewe kuba umuyobozi w'inama y'ubutegetsi w'urwego rw'abanyamakuru b'igenzura RMC, asimbuye Cleophas Barore wayoboraga kuva mu Kuboza 2016. Scovia yari umukandida rukumbi kuko Rwanyangerene Andre wa Panorama yemeye kumuharira amajwi ye nk'umuntu yari azi neza kuko bakoranye kandi akaba yari n'umugore, dore ko naha uwitwa Pastor Revera Uwimana Jean Pierre wigisha mu ishami rya Kaminuza y'u Rwanda ry'itangazamakuru n'itumanaho yatorewe umwanya w'umuyobozi wungirije w'inama y'ubutegetsi ya RMC, dore ko nawe kuri uyu mwanya yari umukandida rukumbi. Ku mwanya w'umunyamabanga w'ibiro by'inama y'ubutegetsi ya RMC hatowe Nyirarukundo Gusavera w'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA, dore ko nawe yari umukandida rukumbi kuri uyu mwanya. Aba bayobozi b'inama y'ubutegetsi batowe muri 7 bari bayigize, bari barimo 4 babanjwe gutora, barimo Rwanyange wagize amajwi 67, Philbert Girinema Wayigihe wagize amajwi 50, Mutesi Scovia wagize amajwi 80 na Nyirarukundo Gusavera wagize amajwi 31. Muri rusange ni 4 bagize inama y'ubutegetsi nshya ya RMC yatuwe n'abanyamakuru 142, buri wese atora umukandida w'umugabo n'umugore hashingiye ku ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu miyoborere y'umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda. Urumva ariko ngira nta wundi uzigira. Umugore ngo ari muri divorce n'umugabo we, ariko n'undi umugabo ajya gusaba divorce ngo bavugaga ko gitifu ari umutwariye umugore. Ese bagore mwe babanura nk'utwenda turi ku rugo ku buryo hanyuza kanura cyangwa bajya bavuga ngo wijyanye kwa gitifu? Naho kuri uyu munsi Cleophas Barore yashimiye bagenzi be bakoranye mu bihe bigoye, mu bihe bikomeye, ariko ngo abagize inama y'ubutegetsi bwe bakoranye ubwitange, ubunyangamugayo, ahamya ko we na bagenzi be basize RMC ifitiwe icyizere n'abanyamakuru ndetse n'abaturage kubera ko bayiyambazaga. Yaboneyeho no gusaba abagize inama y'ubutegetsi nshya gukora neza, ashimira n'abanyamakuru bayigiriye icyizere. Naho Mutesi Scovia we yavuze ko atewe ishema no kuyobora abanyamakuru b'abahanga bashishoza kandi baharanira uburenganzira bwabo.
yasabye abanyamakuru gukomeza iyi migirire. Umuyobozi mukuru w'inama y'ubutegetsi nshya ya RMC yasabye abanyamakuru kumufasha guteza imbere uyu mwuga w'itangazamakuru agira ati uruhare rwanyu niyo ntsinzi yanjye kandi niyo ntsinzi yacu. Scovia yatangaje ko atazahindura akazi ke kuko azakomeza gukora nk'umunyamakuru nkanabangikanye inshingano niyo kuba umuyobozi w'inama y'ubutegetsi. Anasaba abayobozi b'ibinyamakuru kumufasha kurushaho kunoza uyu mwuga. Akantu nasurizaho kandi numva namwe mwatanga ibitekerezo nakari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga kagira kati Scovia yeguje Barore ku buyobozi kandi atarize itangazamakuru. Ese wowe urabyumva gute? Ushingiye ku kuntu ubona Scovia ubona ari ibintu azahuza gute kugira ngo anoze izi nshingano nshya yahawe? Ndabashimiye mwese twabanye mu nkuru ya none. Njye bayibategure nkanabibagezaho ni Habimana Jean Dodier. Iyi ni Deep Media TV ku isoko ndetse no ku gicumbi cy'ibyegeranyo byiza bigezweho, dore ko twibanda ku busesenguzi n'ubusizi mu myidagaduro, politike ndetse n'ubuzima rusange bw'abaturage. Ndabashimiye kandi mbifurije impagarike n'ubugenge.